Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nimuhumure bana b'Imana, mwitinya, dukingure Kristo amarembo yacu. Nimugire ubwoba, turarinzwe. None kwa gatandatu w'icyumweru cya 2026, tariki 2 Ukwakira, turahimbaza umunsi mukuru w'abamalayika barinzi. Les anges gardiens. Isomo rya mbere tujye kuzirikanaho n'iryo mu gitabo cy'umuhanuzi Baruki. Umutwe wa 4 umurongo wa 5 kugeza kwa 12 wa 27 kugeza kwa 29. Ikomezemo ubutwari muryango wanje, wowe Israheli kesha kutibagirana. Mwagurishijwe mu mahanga atari ukugira ngo murimbuke, kwa mwararakaje Imana byatumye mugabizwa abanzi banyu. Niko ko mwarakaje wabaremye, muturi ibitambo se kibi n'abayo aho kubitura Imana. Mwibagiye Imana ihoraho yabagaburiye, mutera agahinda Yerusalemu yabareze. Yabonye uburakari bw'Imana bubagwiririye, iravuga iti, baturanyi ba Siyoni nimwumve, Imana yanteye agahinda kenshi. Nabonye abahungu banjye n'abakobwa banjye bajyanwa bunyago babitejwe n'Uhoraho. Nari narabareze mu byishimo, ariko narabaretse baragenda, nsigarana agahinda n'umubabaro. Ntihagere n'umunyishimaho njyewe w'umupfakazi watereranywe na benshi. Ndi mu bwigunge kubera ibicumuro by'abana banjye, kuko birengagije amategeko y'Imana. Nimukomere bana banjye kandi mutakambira Imana, kuko abateje ayo makuba azashyira akabibuka. Nk'uko kera mutashidikanyije kwitarura Imana, ubu nimube ariko muharanira kuyigarukira, ndetse mubikorana umwete, uruse inshuro 10 ubute bwanyu bwa mbere. Koko rero uwabateje ibyago ni nawe uzabakiza, anabazanira ibyishimo bizahoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 69. Uhoraho yumva abatishoboye, abiyoroshya nibabibona bazishima bati, mwebwe abashakashaka Imana murakagwira. Kuko Uhoraho yumva abatishoboye, ntatererane abe bari ku ngoyi. Kuko Imana izarokora Siyoni, ikazana imigi ya Yuda, maze abakunda izina ryayo bakahatunga. Uhoraho yumva abatishoboye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 10 umurongo wa 1 kugeza kwa 5 n'umurongo wa 10 kugeza kwa 11. Muri icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati, mbese ubona ari nde uruta abandi mu ngoma y'ijuru? Ahamagara umwana muto amushyira hagati yabo, nuko aravuga ati, ndababwira ukuri, nimudahinduka ngo mumere nk'abana, ntago muzinjira mu ngoma y'ijuru. Uwicisha bugufi wese bw'uyu mwana, uwo ni usumba abandi mu ngoma y'ijuru. Uwakira neza umwana nk'uyu arijya akirira, ni jye aba yakiriye. Nimwirinde kugira uwo musuzugura muri abo bato. Koko rero ndababwira ko mu ijuru abamalayika babo badahwema kureba uruhanga rwa Data uri mu ijuru. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nimukomere, turarinzwe, ntimugire ubwoba. Kuri uyu munsi mukuru w'abamalayika barinzi, les anges gardiens, uyu munsi uratureba twese abatuye isi. Urakureba nanjye urandeba, kuko twese abantu turi kuri iyi si dukeneye ubuvunyi bw'Imana, la providence divine. Rero buri muntu wese ku isi agira umumalayika w'umurinzi umurinda, akamurengera, akamukebura. Dufashwe n'amasomo kezi y'umujyayi wacu duteguriye, turazirikana ku ngingo igira iti, Imana mu kuturinda itwohereza abamalayika bayo. Ni koko bana b'Imana, turarinzwe, ntimugire ubwoba. Turavuga ku bintu bitatu biza kudufasha kurangamira ubuvunyi bw'Imana. Imana iturinda ikoresheje abamalayika. Icya mbere tubazirikana ku gisobanuro cy'abamalayika, icya kabiri n'imirimo, ndetse ku gatatu n'uburyo abamalayika bakora ubutumwa bwabo badutabara, baturengera. Icya mbere igisobanuro. Malayika ni ijambo ry'Igiheburayi rivuga malak, messager de Dieu. Malayika, abamalayika rero ni ibiremwa by'Imana, ariko les êtres spirituels, roho nsa. Nta mubiri bagira nk'uko abantu tumeze. Habaho rero abamalayika bakuru n'abamalayika barinzi. Habaho kandi abamalayika beza, byumvikane, n'abamalayika babi. Abamalayika beza bayowe na Mikayeli nk'uko twabyumvise ubwashize, kuba abamalayika bakuru b'abamalayika basingiza Imana bakanaturinda. Naho abamalayika babi bahagarariwe na Shitani Sekibi, umumalayika wahananduwe, ange deshu, ariwe witwa Lucifero. Lucifero rero biva ku magambo abiri y'Ikilatini, lux lucis, bivuga lumiere, urumuri. Naho feri se porter,
gutwara Lusofero cyangwa Luciferi ni umumarayika nyine watwaraga urumuri none akaba yahindutse shefu nyine w'umuriro umuriro w'iteka niya mvugo nyine ngo yarahiye hahiye yaratsinzwe gushya no gutsindwa rero shitani Lusofero ni umutware w'abamarayika babi aribo tunita amashitani le demon mu gisobanuro cyayo amashitani yanjye imana agashaka kudutandukanya nayo ariko ntashobora gutugusha mu cyaha tutabishaka akaba ari nayo nyine tunita abazimu amadayimoni ingingo ya kabiri imirimo cyangwa ubutumwa bw'abamarayika iyo umuntu ageze ahakomeye iyo urwaye iyo uri mu gahinda iyo ubabaye imana igira ukuntu igenda iguhoza buhoro buhoro ikakurengera ku buryo bwose bushoboka bwa buvunyi bw'imana abo ni abamarayika imana ikoresha mu isomo rya mbere twumvise akabaro n'agahinda k'umuryango w'imana uri mu bucakara uri mu buhungiro igihe bari barajyanywe bunyago ariko ya mana itiburira idaterana umuryango wayo irabasezeranya ubuvunyi bwayo la deliverance kubatabara kubakura ku ngoyi y'ubucakara kubarokora kubageza heza ubwo bageze bati uwabateje ibyago niwe uzabakiza anabazanira ibyishimo amen gukura abantu habi ubajyana heza kurengera abantu iyo ni imirimo y'abamarayika barinzi mu nzira y'ukwemera ana ryo sengesho ry'umurimbyi wa zaburi uyu munsi ati uhoraho yumva abatishoboye ninde wishoboye kuri iyi si abatishoboye ntabwo ari abakene babandi babura icyo barya n'icyo bambara gusa ngo abakene ku mubiri ahubwo abatishoboye babarirwa nyine muri abo bakene abarwayi abana abasaza n'urubyiruko kuko abantu twese kuri iyi si ntawe udakennye burya dukeneye abadushyigikira mu buzima bwacu bwa buri munsi twese turi bato imbere y'imana kuko Yezu yagarutse mu ivanjiri dukeneye rero abadusindagiza abadusigasira dukeneye abaduherekeza dukeneye abadushyigikira aribo bamalayika nabyo Yezu yibutsa intumwa ze ubwo bari gushaka umukuru muri bo akabibutsa ko bagomba kuba bagaragu kuba abana mu mugenzi wo kwiyoroshya ku rugero rw'umwana muto wa mwana nyine umeze nk'umumalayika utaracumura cyane cyane Yezu nyine akagaruka ku murimo w'umurinzi ari abo bato ari abo bakuru bose barinzwe n'abamalayika Yezu ati mwirinde kugira umusuzugura muri abo bato kuko mu ijoro abamalayika babo badahema kureba uruhanga rwa data uri mu ijuru amen abamarayika bareba uruhanga rw'imana niko ko bavandimwe abamarayika bahora imbere y'imana bayisingiza bayiririmbira bayitaramiye kandi natwe bakagaruka ku isi gutubwiriza gukora icyiza gishimisha imana ngiyo le role de la communication entre Dieu et les hommes les messagers de Dieu ni intumwa z'imana n'abagaragu b'imana bitwa rero abamarayika bakuru les archanges kuko twabibonye ubwashize ce qui annonce les plus grands événements n'abatangaza ibihe bikomeye ubutumwa bukomeye bw'imana imana rero ikabambika umubiri cya gicumbi el bivuga elohim imana kiteranya n'izina ry'umuntu imana ikabakoresha umugambi wayo gucungura muntu abo bamarayika abamarayika bakuru Mikayeli Gaburiyeli na Rafayeli baza kwisanisha nyine n'abantu kugira ngo bakore umurimo w'imana bakamera nk'abantu n'abamarayika barinzi bo ni benshi cyane pe ku buryo buri muntu wese uri ku isi agira uwo mumarayika murinzi muri rya sengesho tuvuga buri gitondo kuba rivuga ariko tuti marayika naho ni imana ngo ndinde ujye unyumvisha iby'imana ungire inama undengere untegeke amen kurengerwa n'umumarayika wawe muntu rero tuyambaza marayika murinzi wawe ese wumva umeze ute ubayeho ute umumarayika murinzi imirimo ye ni myinshi pe c'est la protection éveiller la conscience kurinda gucunga kwibutsa kugukomangira kukugira inama kuguherekeza kandi burya nkuko tubizi usibye ubu ngubu buryo umuntu ucunga ntasinzira ameze nka lampe veyeze byatarari ihora kuri tabernakolo ryibutsa ko nyine imana ihari n'abamarayika barinzi nubwo nta mazina azwi bafite nawe ushatse wamwita izina ryawe kandi nubwo tutababonesha aya maso y'umubiri ariko ntibabuza gukora umurimo wabo n'igihe utabaruzi barakora bakora nk'umutima utaruhuka amasaha 24 kuri 24 baturinda baturengera batuvuganira reka rero mu ngingo gatatu tuvuge ku buryo bakoramo ubwo butumwa dore ko abantu benshi twikora ibyo dushatse tugahinyura presence de Dieu tugahinyura ko Imana idohozaho ijisho ryayo ikoresheje abamarayika bayo ese koko abamarayika bagira amababa nk'uko tujya tubibona ku bishushanyo mu mfashanyigisho nk'aho baguruka bityo ukaba wabitiranye n'inyoni abamarayika bakora bate reka dukore uyu mwitozo ubundi ugende urebamo ukuntu abamarayika bakora umunsi umwe mu itorero mu idini harimo umugabo w'umukristu
umukristo w'indani pe ariko utaratangaje cya 10 nk'abandi nuko umukuru itora gahora musoma badatura we rero ariko agatangira impamvu z'ubukene ko ntacyo bayifitiye nuko umunsi umwe abonye nyine icyo kimwaro bose mu itoro nyine ariyo bahanga amaso ngo ni udatura nkabihemo nuko umunsi umwe aza mu kiriziya arapfuka amabwira Imana ati Mana ungiriye ubuntu kankura kuri iki gisuzuguriro ukampa amafaranga yariyo yose nanjye nazaza kugushimira ntange cya 10 nk'abandi bose kandi uzaba unkijije ikimwaro amen nuko wa mugabo ari gutahageze mu rugo asanga mu murenge wabo bamuhamagaye ko hari amafaranga agera ku madorari ijana bari bakoreye none uwari ari mu mwenda yabishyuye wa mugabo ageje rwa faranga mu rugo umugore aramubwira ati reka rero dutange cya 10 duhigure umuhigo w'Imana kuko nyagasani nyina togobotse nuko umugabo aramusubiza ati oya madamu nyorohera dufite isezerano ry'Imana ko ari izaduha amafaranga tuzatanga mu cya 10 amafaranga rero nzanye nayo gitifa nyishyuye kubyo narakoreye rushake rero kubizana mu Imana nuko rwa rufaranga arumwera inzoga mu ikabare mu minsi mike rubaro riteye za nzoga zimushizemo nubundi asubira gusenga nako nyine atahana icyo kimwaro cyuko ari udatura mu bandi kandi ko atarahigura umuhigo w'Imana ageze mu rugo yumva hari umubosi wacuruzaga mu iduka rikomeye aramuhamagaye ngo azaza mukorere nuko wa mugabo arishima cyane avuga ati noneho nsezereye ku bukene nsezereye ku bushomeri kuko ngiye gukorera bosi nuko aragenda arakora iminsi myinshi nuko mu gihe cyo gutaha yari azi ko bosi agiye kumuyorera ayoreshe nk'igitiyo ngo amuhe uruhu rw'amafaranga nuko bosi ajya mu kiraro amuha ihene wa mugabo ayakira atishimye noneho yahene ayigejeje mu rugo ari no kwivovota ashaka kuyiryamo burushete ariko umugore aramubuza ngo niyo minsi yose amaze akorera umubose none ni ihene amuhembye nuko umugore ayitaho arayorora yahene ikajya ibyara batatu nuko wa mugabo asubiye kwa bosi igihe cy'ikiruhuko kirangiye aribwira ati uyu mubose wampaye ihene ubu utashobora kuzancyuriraho ntacyo mpaye nuko wa mugabo umwiba bifaranga byinshi uruboho rw'amafaranga ageze mu rugo afatana za hene zose bari bamaze kunguka arazigurisha ngo abone igishoro cyinshi ngo ubundi nawe ajya yicururiza atagombye gutega amaboko ku bashefu ngo abo bose bamucakaza gusa nuko nawe muri ayo mafaranga agira iduka rikomeye cyane nuko abo umukire utikoraho umunsi umwe rero yaje gutaha yasinze yaborewe yashize asiga durumbanyije udusinga two muri iryo duka ageze mu rugo agakecuru kaza kamwoma inyuma kamuhamagara yanga kukitaba ahita afunga n'igipangu cye yibwira ko ari umukene uje kumusabiriza yikingira igipangu ajya kuryama nuko wa mukecuru ko yahamagaraga batamwumva banze kumukingurira ageze afata urubuye runini atangira arakomanga bikomeye ari nako avuza induru ahonda ku gipangu wa mugabo n'uburakari bwinshi abyukana inkoni ngo agiye gukubita ako gakecuru kari kumusabiriza nuko akinguye agiye kubangura inkoni wa mukecuru aramubwira ati maze igihe kinini ndi hano ku gipangu cyawe ntambutse ku iduka ryawe mbona riri gucumbe ku mwotsi naje rero nkwirukaho n'igitaraganya ngo ujye kurizimya mbonye utanyitayeho nibwo natangiye guhondagura urugi ngo byibuze wumve ko ndi gukomanga ubundi ujye gutabara uzimye iyo nkongi wa mugabo arabaduka n'ubundi byari byarangiye asanga rya duka ryose ryakonkotse ryahiye n'ibirimo byose byahiye n'amafaranga yose yagombaga kwishyura yose yahiye byose byahiriyemo nuko asigara mu madeni menshi cyane adashira babyeyi ubuse uyu mugabo azongera guterwa ikimwaro n'isoni ngo ntiyatanze icya 10 yewe na n'ubu aracyategereje ko Imana izaza imuzaniye uruboho rw'amafaranga akayatora nko mu nzira ngo abe aribwo ajya gushimira Imana ngo mu byo yamuhaye bakristo bavandimwe nguko uko Imana ikora kandi ikoze ntabwo Imana yacu iza nk'ikimanuka ngo itumanurire uruboho rw'amafaranga ngo iduhe nk'amashyo y'inka ahubwo Imana yacu ikoresha abamarayika babandi bamwe bakaturengera abandi bakatuburira abandi bakaduherekeza abandi bakadukebura abandi bakatuzitira gukora ikibi ariko twe tugakomeza kunangira ababyeyi umutima unangira nyine ntabwo waba uw'umwana nkuko Yesu yabidusabye hari uburyo bwinshi cyane abijuru badutabaramo ariko tukabasuzugura ariko muvandimwe iyo ubumviye urahirwa ugize Imana wari ugufite ideni akakwishyura wagize se ngo si igisubizo cy'Imana naho ukagundira ngo ni amafaranga gitifa akwihereye akwishyuye ngo utegereje iby'Imana anya reka rero mu ncamake tuvuge uburyo butatu abamarayika bakoramo ubutumwa bwabo bwo kuturinda la protection uburyo bwa mbere abamarayika bashobora kuza mu ishusho y'umuntu ba Mikayeli, Gabriyeli, Rafayeli Imana ikabambika umubiri w'abantu personification bagakora bakavuga nk'abantu ariko bashobora no kuba wa muntu mwegeranye wa muturanye wa nduza kukuburira umuntu mwiza umuntu ugukorera ibitangaza wa mugore wurira umugabo we akamubuza kotsa burushete nuko akorora ya hene
Imana ikayoheramo umugisha nibwo uzajya kubona ukabona umuntu arakwishyuye uwo ni umumalayika ukabona umuntu aje kugusura ibibazo byari bikwishe pe wari ugeze aharindimuka ukabona akoresha nk'amafaranga ukumva telefone yawe isoneye muri momo ya mesaje isonera muri momo babyeyi cyangwa n'ibindi wari ukeneye ukabona umuntu agize gutya utanamuzi yewe ukumva araguhamagaye ati reba kuri momo yawe babyeyi uwo ni umumalayika ubwo ni ubutabazi bw'Imana n'abandi benshi bagufata mu mugongo abagusura abakwambika abakwitaho yewe hano ubwo mu mutanaziranye pe uwo ni umumarayika uwo muntu mwiza wese ugukora ibikorwa by'urukundo akubereye umumarayika akakugira inama akakuburira iyo ni ishusho ya marayika murinzi uburyo bwa kabiri ni ibimenyetso les signes nguko kwakwishyurwa guhabwa akazi yewe hari n'ibyago bishobora gukubaho kuko twanabizirikanye mu isomo rya mbere ari ukugira ngo Imana igukebure ikugarure mu rugo mwiza ikuvane mu ijyanwa bunyago woho kugira ngo wemere ugakomeza usuzugura uwo mumarayika Imana igutumyeho b'abantu b'Imana bahanuzi ibimenyetso by'ibihe ni koko umumarayika w'Imana ni wawundi uzaza n'umutumenyetso tworoheje n'ibimenyetso by'ibyago yewe uburyo bwa gatatu c'est éveiller notre conscience wa mutimanama wacu ryahuriro ryacu n'Imana ni umumarayika murinzi ukoresha rya jwi ry'imbere ritubwira riti iki ni cyiza gikore iki ni kibi kireke iyo niyo conscience Niba uzajya gukora nabi koko niba uri umukristo ukazumva inkomanga ikidodo ku mutima ukumva ubwoba bwinshi buraje ndetse na nyuma y'icyaha marayika akomeza n'ubundi gukuburira akumvisha ububi bw'icyaha waguyemo ubu bw'ubuhemu akaguhendahenda agakuguyaguya ariko ukanga kumvira ngo ntacyo bitwaye bizagera aho rya duka ryawe ubone rirahiye rya bintu byose wari warahunitse ubone birayoyotse kubera iki ibyibano marayika yakubujije wanga kumva none nubundi birangiye byigendeye gucyo umuriro bitwaye nibwo uzumva umukecuru umukene akomanzi wawe wo kugira ngo nuri kugusabiriza kandi aje kukwereka byacitse aje kukwereka ibitari kugenda neza muri wowe cyakidodo mu kwiyambaza abamarayika barinzi turasaguye umunsi guca bugufi dutege amatwi y'umubiri n'ayo umutima tubashe kwakira abamarayika b'Imana babandi badukebura buri munsi bityo tureke badutangira raporo nziza ku Mana niko tuzahirwa bamarayika bacu barinzi batagatifu mudusabire mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Padri Masumbukola Ladislasi wa Diyosezi ya Cyangugu